Tubaha ikaze nanone mu kiganiro cyacu buri gitondo hamwe na Yesu. Iki ni igitondo kandi Yesu aduhaye ngo tunezerwe kandi twongere kumva ijambo ry'Uwiteka Imana. Sindi bubatindire, reka mbabwire mu ijambo imbaraga zihindura, mbabwire icyo turi burebere hamwe uyu munsi. Turarebere hamwe ijambo rivuga ngo kuvugira ubusa izina ry'Imana. Kuvugira ubusa izina ry'Imana. Ese waba uzi icyo ari cyo? Waba uzi uburyo umuntu avugira ubusa izina ry'Imana? Ese babikora bati? Ese bivugwa biti? Kuko Imana yihanangirije Abayisiraheli, urumva ni ikintu yanga cyane kubera bishyize mu mategeko 10 ibyanga urunuka. Ku murongo wa 7 w'igice cya 20 mu Kuva yarabwiye ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka Imana atazabura haravuga ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye. Amen. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe. Kino kintu ntabwo Yesu agikunda, ntabwo Imana yacu icyemera, ntabwo Imana igikunda. Ni ikintu kigoye, ni ikintu kibi cyane. Ese waba uzi icyo ari cyo kuvugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe? Turaza gusoza bamenye neza nimba nawe urivugira ubusa cyangwa nimba nawe urivuga neza, urivuga utarivugiye ubusa. Ese umuntu avuga izina ry'Imana mu busa iyo byagenze biti? Haba habaye iki kugira ngo umuntu avuge izina ry'Imana arivugize mu busa cyangwa mu binyoma? Buriya ni igiki kiba cyabaye? Ibyo nibyo turi burebere hamwe uyu munsi. Turebe uburyo ki umuntu ashobora kuvugira izina ry'Imana mu busa kandi harimo n'ibinyoma. Ibyo birakaza Imana cyane mu buryo butangaje. Ibyo bibabaza Imana kandi birayirakaza. Rero ntarasobanura uburyo umuntu avugira Imana ubusa, reka twihute cyane turebe ijambo ry'Imana riri mu Baroma, umenye uburyo umuntu avugira Imana ubusa, izina ry'Imana mu busa. Umurongo wa 17 w'igice cya 2 havuga iki? Aravuga ngo ubwo witwa Umuyuda ukiringira amategeko, ukirata Imana, ukamenya ibyo ushaka, ukarobanura iby'ingenzi, kuko wigishijwe iby'amategeko, ukizigira yuko uri umurandasi w'impumyi n'umucyo w'abari mu mwijima, n'umubwiriza w'abanyabwenge buke, n'umwigisha w'abana, kuko mu mategeko ufite icyitegererezo cy'ukuri n'ubwenge kibonerwa muri yo. Mbese wigisha abandi ntiwiyigisha? Ko uhana kwiba nawe ukiba, ko uvuga ngo ntugasambane nawe ugasambana, ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukabisenga ukanduza urusengero, ko wirata amategeko nawe ugayisha Imana kuyacumuraho. Izina ry'Imana riratukwa mu bapagani ku bwanyu nk'uko byanditswe. Imana nitugire neza cyane. Twarimo tuvuga ngo mbese waba uzi icyo bita kuvugira izina ry'Imana ubusa? Waba uzi icyo bita kutavuga izina ry'Imana mu gihe cyangwa mu kuri? Dusomye rero amagambo akomeye cyane Pawulo yandikiye Abaroma. Aravuga ati nukuri uri Umuyuda mwiza, uranabizi, urabyirata, uri umwigisha w'abandi, uri umwigisha w'abana, uzi kurobanura ibintu, uzi kugenzura, uzi kumenya ibintu byose, kuko ufite ubwenge, wigisha ngo abadafite ubwenge. Ariko se akibaza se, mbese wigisha abandi ntiwiyigisha? Ko uhana kwiba nawe ukiba, mbese ko uhana kwiba nawe ukiba, ko uvuga ngo ntugasambane nawe ugasambana, ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukanduza urusengero, ko wirata amategeko nawe ugayisha Imana. Izina ry'Imana riratukwa mu bapagani kubera ibyo ngibyo bituma izina ry'Imana ritukwa mu bapagani. Iryo zina rero kugira ngo ritukwe mu bapagani burya riba ryavugiwe ubusa. Ngira ngo urimo uragenda ubyumva. Kugira ngo izina ry'Imana ritukwe mu bapagani riba ryavugiwe ubusa. Izina ry'Imana rero rivugirwa ubusa kubera iki? Cyangwa gute? Ibintu Imana yanga, ibintu Imana idakunda namba, kubera yuko bitukisha izina ryayo mu bapagani. Izina ry'Imana riratukwa mu bapagani ku bwanyu nk'uko byanditswe. Impamvu data byanga, impamvu mu ijuru
Imana itabikunda, impamvu Yesu atemera ibi bintu atabikunda ni uko bitukisha izina ry'Imana mu batayizi, kuvugira izina ry'Imana ubusa. Impamvu twabihuje rero n'ijambo imbaraga zihindura ni uko ijambo ry'Imana nyine riravugwa n'abantu benshi batandukanye, nk'uko Pawulo yabivugaga, ariko se wigisha abandi ntiwiyigishe? Nimba ijambo ritaraguhinduye ubundi kuki uri kwigora? Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa mburira ubwoko bwanjye. Ubundi ntabwo Imana ikeneye gukoresha abapfapfa, kereka yabuze abazima. None se ukeneye kuba umupfapfa kugira ngo uvuge ijambo ry'Imana? Iri jambo ritaguhinduye rero ritukisha izina ry'Imana mu bapagani. Iri jambo ritampinduye risebya data mu batizera, ritukisha Imana. Niyo mpamvu nicyo bita rero kuvugira izina ry'Imana ubusa. Kuvugira izina ry'Imana ubusa, kuvuga ijambo ridashobora nawe ubwawe wananiwe kuryumva. Twaravuze ngo kumvira ijambo ry'Imana niho wabitse urufunguzo rw'ibintu byose. Iyo wananiwe kumvira ijambo ry'Imana, kuki utekereza ko ugiye kuribwira abazaryumvira? Abayuda ngo bikorezaga abantu imitwaro badashobora kwikorera. Nimba nkubwira ngo senga, nimbe nsenga, ushize nabivuzeho. Nimba nkubwira ngo kiranuka, nimbe nkiranuka. Cyangwa se ndi mu ishuri ryabyo, kuko murabizi ko gukizwa ari urugendo. Uru rugendo ndukubwira uko ndugenda. Ubwira ati gukiranuka birangora, iyo ngeze hanze wenda ararakara, ngira umujinya ibi n'ibi, ariko ndimo ndinginga Kristo kugira ngo abinkoreho. Ariko Pawulo yabwiye Abayuda, arabwira ati ako ko wigisha ngo ntukibe nawe ukiba, wakigisha ntugasambane nawe ukabikora, ntugasenga ibishushanyo hanyuma nawe ukanduza urusengero, ubundi wigisha abandi ntiwiyigishe. Rero ibi babyita kuvugira izina ry'Imana ubusa. Ijambo utumviye ryatewe iwawe ku kara, rigaterwa iwawe mu nzira inyoni zikaritoragura, rigaterwa iwawe mu mahwa, amahwa akarinika. Ijambo ritigeze ukenera ko riguhindura, kuko si ryo ryanze kuguhindura. Ijambo ry'Imana rifite ubuzima, iyo rigeze muri wowe rihinduka ubuzima. Nimba utararikinguriye ngo rihinduke ubuzima kandi ukabikora ku bushake wabigambiriye, Bibiliya iravuga ngo kuki wigisha abandi udashobora kuyigisha? Rero nicyo bita kuvugira izina ry'Imana mu busa. Imana ikabyanga cyane, ahubwo ati ntukavugire izina ry'Imana mu busa. Uwiteka ntazabura kugufata nk'umuntu wacumuye igihe cyose uvugira izina ry'Imana ubusa. Bavandimwe bagenzi banjye bakundwa, bashumba, abapasiteri, ba bishops, n'abandi benshi batandukanye, aba apostles, ndabizi ko mudukurikira muri benshi, reka mbabwire ngo hari ikintu gikomeye kigomba guhinduka mu buzima bw'abakirisitu, cyangwa se n'abandi bose bari bwumvira ijambo bagahindurwa n'imiburo y'Uwiteka Imana. Ikintu gikomeye ni ugutuma ijambo ry'Imana ryera imbuto nyinshi mu buzima bwacu. Bibiliya irambwira ngo narabahamagaye kugira ngo mwere imbuto nyinshi kandi imbuto zanyu zihoreho. Iyo wigisha abandi ntiwiyigishe, wahana gusambana nawe ugasambana, wahana kwiba nawe ukiba. Icyo ni ukuvugira izina ry'Imana ubusa, kuko impamvu bibaye ubusa nuko bigera hanze bigatukisha izina ry'Imana. Arabivuga se we ni mu ntoki, arabivuga se wateye ati, arabivuga. Isi izahindurwa n'imbuto z'Umwuka Wera, isi izahindurwa n'abera bavuga ijambo ry'ukuri nk'uko riri mu mutima wabo, ngo banazanatura ku musozi wera w'Uwiteka. Ariko kuvugira izina ry'Imana ubusa ni igitutsi, kuko ritukisha izina ry'Imana hanze. Abantu baravuga ati Yesu ese nuko Imana ikora? Bese byagenze biti? Iri jambo avuga ntirihindura, kuko nawe ntiryamuhinduye, nuko izina ry'Imana rigatukwa. Reka mbabwire ngo kugira ngo ijambo ry'Imana riguhindure nuko wiga kutavugira izina ry'Imana ubusa. Niba ugiye kuvuga ibintu ukumva ntibiza kuvamo, byihorere, yibwire ngo Mana sindi umupfapfa ngo mpagarare ku bitugu, ahubwo ndakwinginze mpindura nanjye mba umuntu w'umumaro, mpindura nanjye mba igikoresho kizima. Paul niwe wigeze yandika, aravuga ngo mu nzu y'inyumba haba ibikoresho byinshi, hari ibikoresho bikoreshwa by'umumaro, hari n'ibindi bikoreshwa by'iteye isoni. Ngo rero nimwiyeza muzaba ibikoresho bigirira nyirabyo umumaro. Imana nibaha umugisha. Nitwiyeza tuzaba ibikoresho bigirira nyirabyo umumaro. Nituvuga ijambo nk'uko riri mu mutima wacu. Narabwiye ngo principe z'ijambo zihindura abantu, kubera hari principe z'ubuzima bwawe. Nitwumvirira ijambo tukagendera muri ryo, tukabwira abantu icyo dushobora gukora, bizaduhesha umugisha.
ariko rero nimba atari ibyo, nakwibutsaga itegeko Imana yabwiye Abayisiraheli: ntukavugire ubusa izina ryanjye, kuko ntazabura kugufata nk'umuntu wacumuye umunsi uvugira izina rye. Nimpagarara ngiye kuvuga, nuhagarara ugiye kubwira mugenzi wawe murimo muraganira, mubwira ibyo ushobora gukora, mubwira ibyahinduye ubuzima bwawe. Nimba bitarahinduka, umubwira ati: nsengera mwene da, ahangaha mfite intege nke, ahangaha naratobotse, ahangaha ndava, ahangaha ntabwo ibintu bitunganye, ahangaha wapi kabisa, iri jambo sinarivuga. mu byo ryabashije gukora muri njyewe, umugabo umwe bita Rick Warren yigeze kwandika, arimo yandika ko gukizwa ari urugendo. Haravuga ngo hari amashati yo muri Amerika yagiraga ibibuto ngo byanditseho ngo not yet finished, ntago birarangira. Rero ushobora guhura n'umuntu, nyine ubuzima bwacu buri mu rugendo, wahura nawe aho Yesu atararangiza gukora, hanyuma rero ukagira ngo ni umupagani. Wowe uzi neza ko aho Yesu ataraharangiza, Yesu atarahagera akora, bwira abagenzi bawe cyangwa se ubwire abavandimwe, ubwira ati: ahangaha ntago datarahagera, muri iyi karitsiye rwose ndacyahituriye njyewe ubwanjye, muri ibi ntago biragenda neza. Hanyuma bagusengere, kuko bakeneye kumva ubabwira. Ni byiza ko babwira. Karitsiye zamaze kuba zamaze gufatwa, ahamaze gutsinda, ahamaze kuva mu maboko y'umwanzi. Wivugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe. Gusa ibyo mbabwiye bya not yet finished, ibyo biratandukanye n'iri jambo twavuze, kuko Pawulo yaravuze ngo wigisha abandi, ntabwo wiyigisha. Ibi biba bitandukanye cyane, kuko hari abantu babaye akahebwe, imitima yabo yarararutse cyane, bagiye mu by'isi, barinamye neza, babyivangamo birarangira, ku buryo yirirwa avuga izina ry'Imana mu busa. Ibyo bigatukisha izina ry'Imana mu bapagani. Rero kugira ngo ijambo riguhindure, nuko uvuga ijambo ry'Imana ukaryumvira, hanyuma rigahindura ubuzima bwawe, nturifugire ubusa. Mwakoze cyane. Rero twari ku ntego ivuga ngo kuvugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Uyu munsi numva iryo jwi rivuganye nawe, uhindura uko wabonaga ibintu, utangire uvuge ibijyanye n'ijambo ry'Imana kandi byahinduye ubuzima bwawe. Dukeneye ubuzima bwawe kuruta uko dukeneye ururimi rwawe, dukeneye imbuto twerera kuruta uko dukeneye akanwa tubwiriza. Uko niko nanjye sinkeneye, kandi niko nawe gukeneye. Imana nibaha umugisha. Mwakoze cyane kubana natwe. Umunsi mwiza, muhirwe, mubane na Yesu kandi mugendane nawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.